simvuze ko abasengera mu mazi kuko ubundi zinyigisho z'ubuyobe ziza mu buryo bubiri nabazigisha hari abantu bari mu bintu basobanukiwe bafite message bagomba gusohoza bamaze gusinya ntagushobora gukora satani mudasinye bamaze gusinya ibyo bazahembwa barabizi bafite namabwiriza abagenda ro gukora abakozi ba satani ariko none ibyo bigisha abantu hari nabantu babijyamo kubera ubujije kwaro zakubwira ko ajya mu mazi akuzura imbaraga kandi imana yo yakabyara kuko ari imana umuntu wabikoze kubera ko ari injije ntago imana imushyiraho kondanasiyo oya niyo mpamvu hari abasengera mu mazi nta kibazo gihari ariko noneho hari abajya mu bubazi icyo bagiye gukora baba ndi bajya gukora ya mihango ya hafi y'amazi birori byabo byinshi bikabera hafi y'amazi ugiye kubwiriza akazana amazi akuye muri Israheli ugeze mu cacha akagura amazi atamazi ya Nile bubaza ibyo bari gukora imbaraga zikurikiye ayo mazi bazanye barazizi none rimwe rimwe ngo tubite ibisambo ntago ari ibisambo bafite indi misi yo barimo kubera ko bahanura abantu babazanira amaturo n'ibindi bintu ariko ni misi twe tukabyita ibisambo ni misi yo wasanga tegeze cyuko bafite umusambo ni misi yo kugurisha ni misi yo kwica no kwangiza ubugingo ni misiyo yo kurimbura iyo niyo misiyo satani afite niba arabakoze ba satani yo nta yindi mission bafite niyo ngiyo kuko ubundi naba ngabo barimo nabo barimo ibyiciro bibiri harimo abataragera kure bo icyo babemerera no kwiba kwiba bisobanuro kwiba mu rusengero akaza akakubwira ati Imana ikoze ibi n'ibi mbere yuko ibikora ugiye gutanga igitambo aba babemerera kwiba ariko hari nabandi bamaze kugera ku nzego zikomeye abafite abayoboke benshi baramuhaye igikundiro kidasanzwe uwo ngo nta nubwo abagikeri abafite amafaranga udashobora kumenya n'umubare dufite abamiliyoneri si ngombwa ngo tudetaye tuvuge ngo abanaba tuvuge amazina yabo dufite abamiliyoneri ku isi bafite ziriya mbaraga ariko abakene muri bo ni nkaho babahereza uburenganzira akubwira ibintu ukumva nibyo ukajya guterura intebe zawe ziri muri salo harya ugasanga umugore aziteruye atumvikanye n'umugabo ugasanga nyuma yo hakurikiyeho intambara haje n'ama divorce bihereye mu rusengero ariko aba bagabo cyangwa aba bagore sina n'abazi uyu munsi wa none hari ibiterane bikorwa ukumva cya giterane gifite teme y'ururimi rw'igiheburayo ntibasobanuye mu kinyarwanda wumvise ni terme gusira aho ngaho bayikubise kuri afishe hariya abantu bambaye amakoti wirukanze mu giterane wiruka wamanje guhamagara kaka tariki iryo jambo mwanditse kuri afishe ry'igiheburayo risobanura iki iyi mihango rero y'abakabaliste wenda abahanga benshi bazamfasha uzabona n'amakomenti aho ngaho bazagerageza baguha amakomenti iyi mihango yabo myinshi yakorerwaga ku mazi yakorerwaga ku mazi rero abantu nibajye gusesengura muri bibiliya bashakira abakozi b'Imana bagiye gusengera mu mazi bashaka abahanuzi njye nkunda kubwira abantu ngo niba uri umuhanuzi ntuhanure niba bibiliya itubwira ngo twubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi niba udahanura uko Yeremiya yahanuye ntuhanure uko Yesaya yahanuye ntuhanure uko Ezekiyeli yahanuye harya buri guhanura ibyahe twubatse ku ntumwa ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi niba ubutumwa uri gutanga atari ubutumwa bukomoka kuri sene doctrine ya Yesu yatoje intumwa zikayita ubwawe bukaba butandukanye n'ubwo intumwa uri gutanga ubuhe butumwa ariko isi turimo uyu munsi yego turibuza kugaruka ku bahanuzi ariko wenda dusubiye inyuma gato wavuze ngo umuryango witwa bake abakabaliste yego nanone uyu munsi no mu Rwanda barimo umuryango ubumvuze ibintu byinshi hano watangira kureba mu nsengero z'abantu oya urumva twe turi hano kugira ngo dukize abantu nta kibazo gihari bo uca ku ruhande rero kugira ngo dufashanye sine nda guca ku ruhande tuzagira umwanya iki kiganiro tukiganireho ariko uyu muryango w'abakabaristi uburyo ukora akenshi bazana ibintu byo mu isezerano rya kera hari urusengero uzajya musangemo ibitereko by'amatabaza usangemo isanduku y'ibonaniro usangemo ya miryango 12 y'Abisiraheli rero impamvu babishingiraho akenshi hari igihe haba arimo zambaraga zabo kubera ikirekanze nkubaza niba ibitereko by'amatabaza byaravugaga umwuka wera bikaba cyari igicucu cyagombaga kutugeza kuri Kristo bigarutse ubugariye mu rusengero gukora miki kandi dufite umwuka wera harya ntanu tubisanga mu isezerano rishya
nta musengero Yesu nta nigeze bikoresha musengero aha isezerano rya kera batugura ko cyari igicucu cy'ibyari bigiye kuzaza igicucu turakorana nagi giko nyiracyo yamaze gusohora none isezerano rishya twe isezerano rya kera twe ridufasha iki bon icyo ridufasha hari ibintu byinshi bidufasha ariko ntago tugomba kugarura ibisate by'amabuye ntago tugomba kugarura isanduku y'isezerano ngo tuyishyire mu rusengero iraza gukora miki rero icyo nashaka kuvuga wenda tuzagira izi nyigisho zifite amaparti menshi kandi ni nyigisho ndende ntago twazivugaho ikindi kiganiro ahubwo tuzategura ikiganiro tuze tugitanga nta nubwo nuva atari na kimwe ariko tuzabitegura hari bitabo tuzabwira n'abantu bitabo bagende basome tugitegure tukiganira kuko ni inyigisho ndende tuzavuga ibyo bakoresha hari ibyo bita talit babambara muri Isirayeli bareba abanuza babarabi uzasanga abantu bari guhanura babyambaye ntabwo ari ngombwa mbere yo guhanura si ngombwa kumanza kwambara kiriya gitambaro cy'abantuza ukuye muri Isirayeli hari ibanga ryihishemo twe tutazi ntabwo turi abantu benshi ntabwo barize nose nyir'umwito wababizi ababisobanukiwe abafite intego we umwuka ari gukoreramo abawuzi kubera ko abantu bitonde hari ubundi tugira amajuru atatu abahanga bavuga ko wenda hari n'irindi rya kane ariko ryo ntabwo barivuga cyane muri bibiliya kuko naho Imana ituye ariko ubundi ijuru rya gatatu niryo ntuze yavuze neza Pawulo ararisobanura mu rwambere rw'Abakorinto 12 kuva mu bice bibiri kugera mu bice bine aravuga ngo hari umuntu nzi wo muri Kristo Yesu wazamutse akagera ku ijuru rya gatatu aravuga ngo niba yari ariho niba yari muzima niba atari ariho simbizi ariko niwe wivugaga iri juru rya gatatu rero niba rihari dusanga hari n'ijuru rya kabiri rero izi mbaraga z'aba bantu bakoresha ni imbaraga zo mu ijuru rya kabiri kuko imbaraga ziri mu ijuru rya kabiri ni imbaraga za Satani niho etikota za Satani ziri abantu babisoma hano mu Efeso ibice bitandatu guhera ku murongo wa 11 bavuga ngo hari ibikomangoma n'abategeka isi y'umwijima donc arabisobanura hano Pawulo arabisobanura izi mbaraga nyinshi rero baba bazanye bakoresha ni hari ababazikuye muri iriya juru rya kabiri bemera kujya ndashaka niyo mpamvu Yohana yasobanuye mu rwambere rwa Yohana ibice bine aravuga ngo bene data nimukemere imyuka yose ahubwo nimugenzure ku mwuka wavuye ku Mana imyuka rero iri gukora muri ino minsi abantu nibayigenzure ndashaka kumenya target y'aba bagabo n'aba bagore babakoresha bakorana n'uwo muryango niki bashaka kugira ni imbaraga naguhaye urugero ndakubwira ngo fata Illuminati fata Freemason kandi uno muryango ngo ni munini kurenza n'izi za Freemason rero izi mbaraga abaho ngaba iyi miryango nari nkubwiye urabizi kwitanga imbaraga ku bantu bafite talent mu buryo bw'isi buri public abahanzi aba politicians abantu bafite ikintu runaka uyu muryango rero nabo uzamura aba pasteli muri gospel umuntu wamaze kwakiriza imbaraga zabo abyuka mu gitondo ejo afite abantu inyuma ye udashobora kubara bazamwe n'izo mbaraga ahabwa igikundiro ariko reka nze kubwire reka dusesengure dufate reka tubasuhuze inshuti mwese abadukurikiye ku Ihumure TV Imana iba umugisha kandi Imana ibagire neza nge Ndikuzo Emmy hanyuma ndashimira abantu bose twabanye mu bihe byatambutse Imana iba umugisha mwarakoze cyane we wakoze subscribe Imana iga umugisha hanyuma nawe utarayikora uyikore kugira ngo dusangire ibiganiro byagufasha bigafasha n'abandi niba ukunze iki kiganiro ukore like hanyuma inkunga ikomeye no gusangiza abandi iki kiganiro cyangwa se share hanyuma kandi nanone ndashimira abantu bajya muri comment bakabaza cyangwa bagatanga ibitekerezo ikiganiro cy'umunsi kirafunguye nubwo hari byinshi turibuze kugenda dukoraho nawe turifuza kuza gutanga igitekerezo cyangwa se ukabaza kugira ngo mu kiganiro cy'ubutaha tuzaboneho umwanya nanone wo gukomerezaho sindi ngenyine ndi kumwe n'umupapa umwe tugiye kuganira ari buze kutwibwira hanyuma namara kutwibwira tuze kwinjira mu kiganiro nyirizina turi buze kwibanda cyane cyane ubusabane cyangwa kuba hagati y'Imana n'umuntu ese hari umuhuza wundi ko bigaragara ko muri iyi minsi hari abantu benshi basa no bagenda bakitirira
message zigenda zigaruka mu gitabo cya Bibiliya ariko noneho bakazisobanukirwa mu buryo butari bwo bigatuma benshi basa n'abantu bari confused cyangwa se bahora mu rujijo birababaje guhora mu rujijo kandi Imana yarateguye abigisha bashobora kudufasha kugira ngo abantu bave mu rujijo munyemerere tubanze dusenge hanyuma tuze kugarukanyiriza na muri iki kiganiro data turagushimye kuguma umwanya uduhaye kandi umwanya w'agaciro hari benshi bifuje kuba bakiriho ariko bamaze kugera ashishikirwa twe ntabwo turiho kubera ko hari igiciro twishyuye ahubwo ni imbabazi zawe ubuntu bwawe nibwo butubeshejeho singiye nyine rero ndi kumwe n'umupapa cyangwa se umuhungu wawe wateguye uramurera uramukuza kugira ngo uyu munsi azabashe gufasha si ntabari we rero ashobozwe nawe Mwuka w'Imana ushize muri we ari umushoboresha kugira ngo abashe gutanga ibitari muri we ahubwo bihawe na Mwuka w'Imana uri muri we hanyuma umuntu wese uri kureba iyi video nawe umuha umugisha kuko afasha akakanya akareba iyi video nange ushoboze kuko ngiri ubuntu cyoro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo mbyambashura koze amen mwene data watangira wibwira abadukurikiye muri uyu mwanya noneho tukaza kuganira nyirizina tugaruka muri topic uyu munsi karibu kimye abakurikiye Ihumure TV Imana yo mwijuri bahumugisha nitwa havuga Imana Emmanuel ariko abantu benshi banzi ku izina rya Rodrigue ndo muvuga butumwa bwiza nsengera muri ADPR murimo wivuga butumwa ni Imana yaduhamagariye gukora dushimiye Imana kuba turi muri iki kiganiro Imana ishimwe nk'umwigisha kandi nk'umuhanga ufite ibintu by'ubwenge byo gufasha benshi wenda ntutubwiye amwe mu makuru y'ibyo uha umwanya cyane nk'umuvuga butumwa ariko bavuga butumwa ababwiriza butumwa abigisha bose batandukanira isomye mu Befeso ibice 4 guhera ku murongo wa 11 ijambo ry'Imana ravuga ngo nuko iha bamwe kuba abavuga butumwa bwiza abandi bakuba abahanuzi abandi bahereza kuba abungeri ndetse nabigisha iyi ni imihamagaro igize itorero muri imihamagaro rero ngiye yampamagariye muri uyu muhamagaro w'umuvuga butumwa bwiza sibye gushora iyi mihamagaro hari abantu bashobora kugeramo myinshi ndi umuvuga butumwa bwiza ariko hari n'igihe bijya Imana ijye nshoboza nkaba n'umwigisha iyi mihamagaro rero naho ngaho Imana yaduhamagariye ni muri zo ministeri kwarenge Okay. Uri muri ministeri yivuga butumwa. Ubu ngubu niho uhagaze. Yego. Ya twagira umugisha wo kubatumira muri iki kiganiro, ntekereza ko hari byinshi ariko turi buze kwibanda ku bintu bimwe na bimwe, ariko ikiganiro kirafunguye. Nanone hari ubwo dukora hirya no hino kugira ngo bibashe gufasha abadukurikiye. Kenshi na kenshi ari ubwumva umuntu avuga ngo tujye gushaka Imana. Akora none twari batugasanga kuko Imana yakunze abari mu isi cyane. Ntaro hari twe twabigezemo. Ni gute umuntu ajya gushaka Imana cyangwa Imana nishaka umuntu? Imana nishaka umuntu. Kadukoreshe cyanditswe. Reka turebe hano mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso ibice byaho bibiri dusome duhereye ku murongo wa 10 aravuga ngo kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Agakiza karateguwe icyo uzakora cyarateguwe imirimo uzakora yarateguwe ngo byateguwe kera ubwo Imana yadushatse tutaraba ahubwo twebwe iyo tumaze kubaho inshingano tuba duhawe ni inshingano zo kwizera twarangiza tukitaba wa muhamagara si umuntu ushaka Imana ni Imana ishaka umuntu ariko nanone Imana imaze kugushaka ufite inshingano kuko Imana ni data inshingano zo kuganira nayo ufite inshingano zo kwiyoboza donc ugomba kwemerwa kuyoborwa n'umwuka ariko ntago bugiye kwishaka kuko iba yaragushatse dushingiye kuri iki cyanditswe tumaze gusoma bivuze ngo Imana niyo iza gushaka abantu none iyo twirukanka imisozi ngo tugiye gushaka Imana tukirukanka mu byumba by'amasengesho niki tuba dushaka en fait iyo uvuze ngo kwirukanka imisozi cyangwa ukavuga ngo kwirukanka mu byumba by'amasengesho gihe hari ukundi byumva kuko ubundi Imana ni omnipresent Imana ibera hose cyarimwe
ahantu hari abantu bagombaga gusengera ahantu hagenewe runaka hari mu isezerano rya kera kuko mu isezerano rya kera ntago umuntu yasengeraga ahabonye hose basengeraga mu musego mu rusengero rw'i Yerusalemu ryari itegeko ikindi cyakabiri abasengeraga ku musozi ariko umuntu wasengeraga ku musozi si umuntu ubonetse wese kuko tubona Yesu azamuka ku musozi tubona ba Eliya yabaga ari umuntu utoranyijwe ni nayo mpamvu Salomo amaze kubaka urusengero yasenze isengesho rikomeye aravuga ngo n'umuntu uzerekeza amaboko aho urusengero ruri ariko mu isezerano rishya Kristo amaze kugaruka gusenga ntago bisaba kujya ku musozi ntago bisaba kujya mu mazi ibyo amazi byo tuzanabisobanura kuko ntago tubona intumwa zijya gusengera mu mazi abantu ni barebe ministere ya Yesu Yesu ni intumwa 12 mu masengesho basenze icyo twita sene doctrine cyangwa se icyo twita inyigisho nzima ubundi ni inyigisho z'intumwa kuko Paul yaravuze ngo kubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi icyo iyo ni condition tugomba kugenderaho niba tutarabonye intumwa zijya gusengera mu mazi ubundi umuntu agiye gusengera mu mazi gukora iki icyo nshaka gusobanura cyonyine gusa wenda ni ukuvuga ngo aho wasengera hose Imana ishobora kukumva ariko ntabwo ubugiye kwishaka ahubwo ni uburyo bwo kuganira nayo ni uburyo bwo kubana nayo kuko iyo umwana abana na se mu rugo bagomba kuganira bakareba ibigenda bakareba ibitagenda bakareba igihe rero ntago wajya kuganira na papa wawe ngo ube ngombwa ngo urajya kuganira nawe ahantu runaka si ngombwa none abajya mu mazi bajya mu buvumo abajya mu biti barataraye bo ntago twavuga ngo barataraye wenda ikijyanye n'amazi cyo nagisobanuraho gato okay hari umuryango tugira bita abakabalisme no muryango wakomotse mu bayuda ni inyigisho ndende cyane bavugaho gatoya uzazuyidu ariko ama kwihumure na kuza gutanga ikibazo cyari tuzavugaho kuko abangaba bavuga ko Mose azana amategeko yanditse baje kuvuga ko hari andi mategeko Imana yatanze mu buryo buri orale mu buryo bw'umunwa ahubwo ntiyandikwe noneho haza gukomoka mu muryango bita abakabaliste uyu muryango ukomoka mu bayuda uyu muryango rero wo waje gukora iki waje gukoreshwa na Satani nkuko abantu bumva ngo Illuminati nkuko abantu bumva ngo Freemason uyu muryango utanga imbaraga ku bakozi b'Imana abapastere ababishop abantu bakeneye imbaraga beshi uyu muryango bajya bo bazababona harabambara impeta harabambara kugira ngo bo bamenyane harabambara utugozi tw'umutuku hano ku maboko ndetse bagira n'icyo bita totem uzumva benshi bari guhamagara amaso y'ikizu najya gusenga umve ari kukubwira ngo agiye kugendera ku mababa y'ikizu abari totem yabo ijyanye iyo hamagara ikizu kuko ikizu kireba kure muri totem yayo yari yatangiye guhamagara ikizu wa mwuka uhita umuhereza imbaraga agatangira kureba mu buzima bw'umuntu abasha kurondora abasha gukora ibintu bikomeye atari ko bidatanzwe n'umwuka w'Imana iyi mihango rero y'abakabaliste wenda abahanga benshi bazamfasha uzabona n'amakomenti aho ngaho bazagerageza baguha amakomenti iyi mihango yabo myinshi yakorerwaga ku mazi yakorerwaga ku mazi rero abantu nibajye gusesengura muri bibiliya bancakira abakozi b'Imana bagiye gusengera mu mazi bashaka abahanuzi nge nkunda kubwira abantu ngo niba uri umuhanuzi ntuhanure niba biri tubwira ngo twubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi niba udahanura uko Yeremiya yahanuye ntuhanure uko Yesaya yahanuye ntuhanure uko Ezekiyeli yahanuye harya buri guhanura ibyahe twubatse ku ntumwa ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi niba ubutumwa uri gutanga atari ubutumwa bukomoka kuri sene doctrine ya Yesu yatoje intumwa zikayita ubwawe bukaba butandukanye n'ubw'intumwa uri gutanga ubuhe butumwa ariko isi turimo uyu munsi yego turiweza kugaruka ku bahanuzi ariko wenda dusubiye inyuma gato wavuze ngo umuryango witwa bake abakabaliste yego nanone munsi no mu Rwanda barimo umuryango ubumvuze ibintu byinshi hano watangira kureba mu nsengero z'abantu oya urumva twe turi hano kugira ngo dukize abantu nta kibazo gihari kizisi bo uca ku ruhande rero kugira ngo dufashanye sine nda guca ku ruhande tuzagira umwanya iki kiganiro tukiganireho ariko uyu muryango w'abakabaliste buryo ukora akenshi bazana ibintu byo mu isezerano rya kera hari urusengero uzajya musangemo ibitereko by'amatabaza usangemo isanduku y'ibonaniro usangemo ya miryango 12 y'Abisiraheli rero impamvu babishingiraho akenshi hari igihe haba harimo zambaraga zabo kubera iki rekanze nkubaza n'ibi bitereko by'amatabaza byaravugaga umwuka wera bikaba cyari igicucu cyagombaga kutugeza kuri Kristo bigarutse ubugariye mu rusengero gukora miki kandi dufite umwuka wera
harya ntanu tubisanga mu isezerano rishya ntanu mu sengero Yesu ntanu yigeze abikoresha mu sengero ha isezerano rya kera batubwira ko cyari igicucu cy'ibyari bigiye kuzaza igicucu igicucu turakorana na gikiko nyiracyo yamaze gusohora none isezerano rishya twe isezerano rya kera twe ridufasha iki bo icyo ridufasha hari ibintu byinshi bidufasha ariko ntago tugomba kugarura ibisate by'amabuye ntago tugomba kugarura isanduku y'isezerano ngo tuyishyire mu rusengero iraza gukora mbi rero icyo nashaka kuvuga wenda tuzagira izi nyigisho zifite amaparti menshi kandi ni nyigisho ndende ntago twazivugaho ikindi kiganiro ahubwo tuzategura ikiganiro tuze tugitanga nta nubwo nuva atari na kimwe ariko tuzabitegura hari ibitabo tuzabwira n'abantu ibitabo bagende basome tugitegure tukiganira kuko ni inyigisho ndende tuzabwira ibyo bakoresha hari ibyo bita talit bambara muri Isirayeli bariya banuza babarabi uzasanga abantu bari guhanura babyambaye ntabwo ari ngombwa mbere yo guhanura si ngombwa kumanza kwambara kiriya gitambaro cy'abantu uzukuye muri Isirayeli hari ibanga ryihishemo twe tutazi ntabwo turi abantu benshi ntabwo barize nose nyir'umwito w'ababizi ababisobanukiwe abafite intego we umwuka ari gukoreramo abawuzi kubera ko abantu bitonde hari ubundi tugira amajuru atatu abahanga bavuga ko wenda hari n'irindi rya kane ariko ryo ntabwo barivuga cyane muri Bibiliya kuko naho Imana ituye ariko ubundi ijuru rya gatatu niryo ntuze yavuze neza Pawulo ararisobanura mu rwambere rw'Abakorinto 12 kuva mu bice bibiri kugera mu bice bine aravuga ngo hari umuntu nzi wo muri Kristo Yesu wazamutse akagera ku ijuru rya gatatu aravuga ngo niba yari ariho niba yari muzima niba atari ariho simbizi ariko niwe wivugaga iri juru rya gatatu rero niba rihari dusanga hari n'ijuru rya kabiri rero izi mbaraga z'aba bantu bakoresha ni imbaraga zo mu ijuru rya kabiri kuko imbaraga ziri mu ijuru rya kabiri ni imbaraga za Satani niho edikota za Satani ziri abantu babisoma hano mu Befesi bice bitandatu guhera ku murongo wa 11 bavuga ngo hari ibikomangoma n'abategeka isi y'umwijima na donc arabisobanura hano Pawulo arabisobanura izi mbaraga nyinshi rero baba bazanye bakoresha ni hari ababazikuye muri iriya juru rya kabiri bemera kujya ndashaka niyo mpamvu Yohana yasobanuye mu rwambere rwa Yohana ibice bine aravuga ngo bene data ntimukemere imyuka yose ahubwo nimugenzure ku mwuka wavuye ku Mana imyuka rero iri gukora muri ino minsi abantu nibayigenzure ndashaka kumenya target y'aba bagabo n'aba bagore babakoresha bakorana n'uwo muryango niki bashaka kugira imbaraga naguhaye urugero ndakubwira ngo fata Illuminati fata Freemason kandi uno muryango ngo ni munini kurenza n'izi za Freemason rero izi mbaraga abaho ngaba iyi miryango nari nkubwiye urabizi kwitanga imbaraga ku bantu bafite talent mu buryo bw'isi buri public abahanzi aba politicians aba abantu bafite ikintu runaka uyu muryango rero nawo uzamura aba pasteli muri gospel umuntu wamaze kwakiriza imbaraga zabo abyuka mu gitondo ejo afite abantu inyuma ye udashobora kubara bazamwe n'izo ahabwa igikundiro ariko reka nze kubwire reka dusesengure dufate ko mu byakozwe n'intumwa ibice bitatu ku murongo wa 37:38 intumwa ziri mu cyumba cyo hejuru zisohoka Simoni cyangwa se ikibwiriza cya mbere Petero yabwirije yarabwirije amanza kubasobanurira Yesu uwo ari we ababwira ibibabaye nk'ubikoze ati wa wundi wapfumwishe niwe ukoze ibi ariko ageze hepfo aba abwiriza ubutumwa ubundi niyo nshingano y'ubutumwa ngo rya jambo ryaragiye ritsinda abantu mu mitima yabo rimaze kubatsinda ngo barabirinduka babaza Petero n'izindi ntumwa barabaza ngo dukore iki arababwira ngo nimwihane kuko yari impano yanyu n'abana banyu n'abazabakomokaho ubutumwa dufite rero dushiriye abantu ubutumwa Yesu yadutumye kubwira abantu ni ubutumwa bwo kwihana kandi ikindi iyo tubwirije umwuka ni ucumita imitima abantu bakihana ntabwo ari uko tuvuga abantu bagakururuka nk'inzoka ntabwo ari uko dufata igitambaro ntabwo ari uko dufata papier mushware hari ibintu biri gukoreka muri ino minsi ya none mu nsengero ahantu henshi hatandukanye Yesu ntabwo yaratelefura abantu oya none se kuki ba Petero batabikoze babwirije ubutumwa ubundi ikintu kigaragaza ko umuntu yuzuye umwuka w'Imana ni ukubwiriza ubutumwa bugatsinda babwumvishe kuko ni umwuka w'Imana uri muri wowe niwe utsinda ababantu na Yesu agiye kuzamuka mu ijuru avuze cy'umwuka zako yaravuze ngo naza azatsinda abisi ikimenyetso ntabwo ari uko nkora ku muntu ngo abirinde ukabanza umugongo hasi izi ni izindi mbaraga abantu bari kuzana
izi mbaraga rwose Imana niduha kanye tuzazivuga. None nta mbaraga za Kristo zikwiye kugaragara. Nkubwiye aho zigaragarira. Umwuka yaje asobanura Kristo nkuko Kristo yaje asobanura Imana. Umwuka nawe yaje agaragaza nde? Agaragaza Yesu, ndetse Yesu yaravuze ngo azatwibutsa ibyo yatubwiye byose. Narahise ageze gute atubwire nibigiye kubaho. Ariko inchingano z'umwuka nkubwiye iki cyanditswe? Nkubwiye iki cyanditswe icyambere no kwemeza abantu. Ibyaha byabo. No kwihanisha abantu. Ntabwo ikimenyetso k'umuntu yuzuye imbaraga z'umwuka wera ari ugukora ku bantu ngo bagwe. Nta nubwo ari kurondora. Nta nubwo ari kubwira umuntu ngo ngufite imyaka 5 ngo wakoze ngo ibi nibi oya. Bira nkantu bihore n'agakiza. Satana ararondora. None ko birangira abapasteri benshi dufite n'abantu bafite n'abapasteri benshi bafite igikundiro basa nabo bivuze kuba bagendera mu imyuka uri uravuga. Ikintu ndi bivuze kubwira abantu nuko ibintu byose Satana ashoboye kubyigana icyo adashoboye kwigana n'imbuto. Icyo adashobora kwigana n'imbuto. Ibindi byose arabyigana. Cyane Matayo 24 ngo azamanura n'umuriro. Kugira ngo ayobye intero intore z'Imana niba bishoboka. Okay, tutarakomeza. Imana irarebera ibintu kicicekera ikabihorera abantu benshi urumva abanyarwanda benshi n'abadukurikiye barimo bararengana kuba barimo baragwa mu cyo batazi sibyo rero bagakurikira wa muntu ufite ya myuka na zambaraga kubera ko uyu munsi umuntu ufite uburibwe badukurikiye barabyumva niyo mpamvu abantu wenda bajya no mu bapfumu bagahakana Imana burundu yarwaye ababaye iyakennye ababaye iyabuze umwana ababaye iyabuze amafaranga yashaka iyo bamuhagarikiye kredi iyo bamuhagarikiye cyamunara igiye gutezwa kubera ko runaka bigize mu ruhare ya musengeye utegeze kandi batazajyayo. Hari ikibazo gikomeye abantu bazajyayo ariko ari uwayobye ari uwayobeje bose bazaca mu nzira imwe. Ibyo kumbwira rungi Imana irabireba ikicecekera. Imana yaduhaye ibyanditswe byera. Imana iduha ubwenge. Dushaka twamanza kujya muri Edeni tukareba uko byagenze ibyo bari bateguriwe ariko reka nze mvuge kuri aka kantu. Bibiliya mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo iravuga ngo mumanze mushake ubwami bw'Imana n'ibindi byose muzabyongererwa. Abantu benshi bajya baduhamagara. Hari ibiganiro dukora abantu benshi bakaduhamagara. Umuntu ajya kuguhamagara akakubwira ati mukozi w'Imana nsengera. Senga usengera iki? Nsengera business yanjye yaraguye. Nsengera njya gukora ubukwe ejo bukanga. Njyewe ikintu cya mbere imanza kukubaza. Ndakubaza urakijijwe. Tukamanza kuganira ku gakiza. Icyazanye Yesu akabambwa ku musaraba. Yaraje gucungura amahanga. Ntabwo Yesu yabambwe ku musaraba kugira ngo utunge imodoka. Ntabwo Yesu yabambwe ku musaraba kugira ngo ukore ubukwe. Ibi ngibi abantu babyumva. Ibi ngibi nicyo Bibiliya yisinyongezo. Nta nubwo gisengerwa. None ko abantu basengera abagore. Ntabwo bisengerwa. Icya mbere ni ishu y'ubugingo. Yesu yabambwe ku musaraba kugira ngo tubone ubugingo kandi tubone bwinshi. Iki cyanditswe kera gisobanura ngo inyongezo Imana irabizi ko umuntu akeneye kurya. Niba yaraguhamagaye ubugingo akaba ari buzima. Irabizi ko utazarara. Mukanefu irabizi kuzakenera kwambara irabizi rero cyambere tudiringa nacyo n'ubugingo ariko ubugingo Yesu yarabutanze twabuhaye kubw'ubuntu bwa Yesu yatugiriye ubuntu aradupfira amaze kudupfira ijambo ryavuze ngo tumwizere tumwakire tubyature dukizwe turi mwisi dufashe igihe mu ntambara wishyira abafuru stop nihe ntambara intambara turi mwisi dufashe gihe mu ntambara umwanditsi yaranditse aravuga ngo umuntu wambaye umwambaro w'urugamba atabaye ye kwirata nkuko yamatabarutse ubwo se ntawe ufite bwa butumwa bwo kuvuga ngo abantu bakene ngo naho ibindi wabireka mana bo ubundi ubutumwa bwiza ntago ari kubwira ngo abantu ubutumwa bwiza ubundi ariko se emi ubutumwa bwiza iyo umbwiye ngo ubutumwa bwiza ngo mbese ngiye kubwira abantu bakene ubundi ubutumwa bwiza iyo turebe nko muri Matayo ibice 28:18 Yesu atuma abigishwa yarababwiye ngo mugende muhindure abaremwe bose mubahindure kuba bigishwa banje mubigisha kwitondera ibyo nabategetse byose abemera bakizera mubabatize mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera kandi ndi kumwe namwe kugera ku mpera y'isi. Ubutumwa dushyiriye abantu no kubabwira ngo bitondere ibyanditswe. Okay, tukira ibyo kubwira abantu ngo nibakene abandi ngo nibakire ntago ariko butumwa Imana yadutumye tukira
dufite ibintu bibiri kandi biri kuducanga mu mutwe nimubwira ngo abantu bari kuvangirwa ubyumve mu buryo dufite ubutumwa bw'abantu baje batubwira ko naho twakena cyo dushaka ari ubugingo sibyo abantu bamwe bakava no mu mashuri urumva bakabyita iby'abadakizwa yego ubusirimu bakabwita ubw'abapagane badakijijwe ubwo tumwe n'uzi ko bwabayeho hakaza none n'ubutumwa bwa prosperity prosperity noneho akaba ari utumwa bubi buhanganye yego ubwo kuri n'ubundi ndashaka gukotinga hari bo ubutumwa narimaze gusobanura ubwo aribwo ariko ibyo mbajije nabyo ndashaka kubivugaho okay icya mbere prosperity gospel yazanywe n'abagabo babiri yahereye kera ariko abagabo babiri baribo baba bayikomeza uwo bita Bill Bright n'uwo bita Conigam ngo bararyamye nijoro bararota ngo barota inzozi mu gitondo baganiriye ngo basanga inzozi zabo zihuye bakora icyo bita imisozi irindwi aha aho ngaho nteze amatwi iyi misozi irindwi rero byaje kugera mu cyo twita idini ikora icyo bita paradism bavuga ngo barashaka guhindura isi kaba nziza mbere yuko Kristo agaruka iyi misozi irindwi yari hihe ni umusozi wa politiki ni umusozi wa business ni umusozi w'idini ni umusozi wo kwiga ni umusozi mbese iyi misozi bavugaga ngo iki baravugaga ngo abarokore abantu bamaze kumenya Imana nibo bagomba kuba bambere muri politiki iyi misozi irindwi igeze muri Amerika yagiye ikora agashya hagiye habamo amashaka y'abakristo bakagenda n'imbunda bavuga ngo umukristo wacu ni ugomba kuba imbere ni ugomba gutorwa ari we ari bona ba republike n'abademokrate umukristo wacu ni ugomba kuba imbere muri politike ni ugomba gukomera abantu bagatangira kugenda n'imbunda bagera muri business bakavuga ngo nta mukene ugomba kuba mu rusengero bakirukana umukene wese uri mu rusengero bakavuga ngo umuntu wese uri mu rusengero agomba kuba ari umukire izi nyigisho fondasiyo yazo ntagikomoka hano muri bibiliya kubera iki Yesu amaze gukiza Mariya bagiye kumutera amabuye Mariya ashatse ikintu azakorera Yesu arakibura aragenda azana amavuta ariko ngo yari amavuta ahetse amucunga rimwe ari mu nzu ari kumwe n'abigishwa be hari urugo rw'umuntu bari barimo azana ya mavuta yamusuka ku birenge arangije ayahanaguza umusatsi ndetse ngo bamwe mu bigishwa barababara harimo na Yuda Yuda aravuga ngo no aya mavuta ngo yagombaga kugurishwa hakavamo ifeza ifeza zigafashwa iki abakene ariko Yesu ari bikintu atekereje mu mutima arababwira ngo ninjiye muri iyi nzu ntimwampa n'amazi yo gukaraba ibirenge aravuga ngo ariko uyu we yamenye amavuta ku birenge ayahanaguza umusatsi we uri kunyumva neza arababwira ngo abakene muri kumwe nabo iteka ariko ngiyewe ntago muzahorana nanjye iteka ni ijambo Yesu yavuze buri wese azagera ku rwego Imana yamugeneye ariko abakire bo abakene bo barahari iteka okay simvuze ko Imana idatanga ubutunzi aho ngaho ndagira ngo uze kunyumva neza kuko nabi rivuga ko turi abatunzi bibiri irabitwemerera ariko bibeshe abantu ngo mwese muzajya mu bushorishore muzatunga mwese murakomeye izi nyigisho ziva muri izi nyigisho z'imisozi iri ibiterane birakorwa induru zikavuga bakavuga ko nta muntu ugomba kuba hakene tukira aha kuko wenda twemeye kuzakora ibiganiro bizabigarukaho tukira aha ubutumwa bwa prosperity yego buhurira no kuzasoza ibyanditswe abantu bacyumva ko bari mu iterambere abantu bacyumva ko bari mu iterambere bo iterambere n'abakristo tugomba kugira iterambere okay ariko twebwe icyo dushingiraho ni message nari maze kukubwira ibyakozwe n'intumwa nakosore hariya buriya butumwa bwiza buri Mateyo 28 inshingano zacu ntago ari kujya kubwira abantu ngo murakomeye inshingano zacu ntago ari kujya kubwira abantu ngo mutunze amazu ahubwo no kujya kubwira abantu ngo nibitondere ibyo Kristo yasize agenze gute ategetse nukubwira abantu nkuko Paulo yabwiye nkuko Petero yabwiye abantu bagiye mara gusohoka mu nzu yo hejuru bamubaje ngo dukore iki we n'izindi ntumwa arababwira ngo nimwihane ngo ubu butumwa tugomba gushyira amahanga nibwo butumwa tugomba guha abanyarwanda nibwo butumwa tugomba guhereza isi ni ukubabwira ngo nimwihane kuko iyi mpano y'umwuka wera ari iyanyu n'abana banyu n'abazabakomoka okay turihanye rero birarangiye none ubwo birangiye
tugiye kwiga nyine bigezweho bijyanye n'iterambere. Yego. Ntabwo ni ngombwa ngo umukozi w'Imana asonje. Yambare nabi. Ase nabi. Yego. Umuhanuzi ase nabi. Yego. Yambare nabi. Yego. Agomba gusa neza. Yego. Kandi yirwa mu murimo. Ariko sibwo butumwe Imana tumye kubwiriza abantu. Ibyo ntago ari ubutumwa bwiza. Yesu kuko ntago yapfiriye ku musaraba kugira ngo dutunge amaso. Njya ahantu nigisha hose njya mbibwira abantu. Ntago yapfiriye ku musaraba kugira ngo dutunge imodoka. Ntago yapfiriye ku musaraba kugira ngo dutunge abagore beza n'abana beza. Yapfiriye ku musaraba kugira ngo acungure ubugingo. Imana iri muri business y'ubugingo bw'abantu. God is in business of souls. Gucungura ubugingo bw'abantu. Niwo murimo Imana iduhamagariye gukora. Rero ibyo kwambara neza uzambara ku rwego Imana yakugeneye kwambara. Ndetse biri no mu bintu bitumye abantu bararikira isi, abantu bavuze ubutumwa bubakundisha gakondo barimo. Ntago babwiye abantu ubutumwa bubakundisha gakondo bagiyemo. Kuko niba ushugagarara mu rusengero ugatangira ngo dore imodoka nziza b'Imana yampaye, ngo dore uburyo nubatse, si ubutumwa bwiza. Uratuma ahubwo abari mu iteraniro nabo babirarikira. We aratana inzira yararimo ahubwo focusing ati nange Imana izampa imodoka, ntabwo dukurikiye Imana kubyizaduha. None iyo bavuze ngo bagiye kuderiver umuntu ngo yaramaze igihe yarashatse, oya yashaka gushaka ntibyakunda, uri umugabo gwino tugusengere ubone umugabo bamusengere bigakunda. Izo ni inyigisho z'ubuyobe. Ko bamusengere bigakunda, ko uri urubyaro bamusengere bigakunda. Nakubwiye ko ibintu byose Satani arabikora. Cyadakora cyadashobora kwigana n'imbuto z'umwuka wera. Naguhaye urugero muri Mateyo 24 biri yatubwira ngo azamanura n'umuriro, nta kiruta ko azamanura n'umuriro indwara zirakira. Tugaruka ku mazi atari umwuka w'Imana. Yego. Tugaruka ku mazi. Yego. Aba bantu bari gusengera mu mazi urahamya neza kuba bafashwe n'uyu mwuka n'izi mbaraga? Bo mu mazi ndaza kuvuga ibintu bibiri, simvuze ko abasengera mu mazi bo, kuko ubundi zinyigisho z'ubuyobe ziza mu buryo bubiri n'abazigisha. Hari abantu bari mu bintu basobanukiwe, bafite message bagomba gusohoza, bamaze gusinya, ntagushobora gukorana Satani mudasinye. Bamaze gusinya ibyo bazahembwa barabizi, bafite n'amabwiriza bagendera gukora abakozi ba Satani. Ariko noneho ibyo bigisha abantu, hari n'abantu babijyamo kubera ubujiji. Kuko hari uzakubwira ko ajya mu mazi akuzura imbaraga, kandi Imana yo yakabyara kuko ari Imana. Umuntu wabikoze kubera ko ari injiji ntabwo Imana imushyiraho kondanasiyo. Oya, niyo mpamvu hari abasengera mu mazi nta kibazo gihari. Ariko noneho hari abajyamo bo bazi icyo bagiye gukora, baba ndi bajya gukora ya mihango yabo hafi y'amazi, ibirori byabo byinshi bikabera hafi y'amazi. Ugiye kubwiriza akazana amazi akuye muri Israheli, ugeze mu cacu akagura amazi ata amazi ya Nile, bo bazi icyo bazi ibyo bari gukora. Imbaraga zikurikiye ayo mazi bazanye barazizi. None rimwe rimwe nuko tubita ibisambo ntabwo ari ibisambo. Bafite indi misiyo barimo. Kubera ko bahanura abantu ngo babazanire amaturo n'ibindi bintu. Ariko ni misiyo. Twe tukabyita ibisambo. Ni misiyo. Wasanga ategereje cyuko bafite ubusambo. Ni misiyo yo kugurisha. Ni misiyo yo kwica no kwangiza ubugingo. Ni misiyo yo kurimbura. Iyo niyo misiyo Satani afite. Niba ari abakozi ba Satani yo nta yindi misiyo bafite. Niyo ngiyo. Kuko ubundi naba ngababo barimo nabo barimo ibyiciro bibiri. Harimo abataragera kure, bo icyo babemerera ni ukwiba. Kwiba? Eh. Bisobanuro. Kwiba mu rusengero. Akaza akakubwira ati Imana ikoze ibi n'ibi, mbere yuko ibikora ugiye gutanga igitambo. Aba babemerera kwiba. Ariko hari n'abandi bamaze kugera ku nzego zikomeye, abafite abayoboke benshi, baramuhaye igikundiro kidasanzwe. Uwo nguwo nta nubwo abagikeri, abafite amafaranga udashobora kumenya n'umubare. Dufite abamiliyoneri, si ngombwa ngo tudetaye tuvuge ngo aba n'aba tuvuge amazina yabo. Dufite abamiliyoneri ku isi bafite ziriya mbaraga. Ariko abakene muri bo ni nk'aho babahereza uburenganzira. Akubwira ibintu ukumva nibyo ukajya guterura intebe zawe ziri muri salo harya, ugasanga umugore aziteruye atumvikanye n'umugabo, ugasanga nyuma yaho hakurikiyeho intambara, haje n'amadivorce bihereye mu rusengero. Ariko aba bagabo cyangwa aba bagore sina n'abazi, ntibafite n'imbaraga zo kuba zakwica umuntu cyangwa
imbaraga zo kuboha ibintu byawe. Ni business cyane ibintu ukora umugisha abantu bashobora kuboha n'abafite izo mbaraga usibye imbuto. Bafite umwuka ukomeye. Bafite umwuka ukomeye wo kuyobya abantu. Arahagarara akavuga ibintu kandi kuko benshi muri bo hari n'abavuga indimi zitari indimi zo mwijuru. Abantu bayitodere ni indimi abantu bavuga kuko benshi babarazihawe. Twe nta n'icyo zitumarira ariko indimi buri. Oya no. Paulo yarabivuze ariko yarabivuze yaravuze ngo ni wavuga indimi igihumbi. Zitamenyekana abantu batari kuzumva. Uri kumva? Aravuga ngo kuko nta muntu zungo. Aravuga ngo cecekere mu materaniro. Keretse hari umuntu uri buze kuzisobanura cyangwa uhawe ururimi rugenza gute uruzisobanura. Paulo yarabivuze. Rero uyu munsi wa none hari biterane bikorwa ukumva cya giterane gifite teme. Ukumva cya giterane gifite teme y'ururimi rw'igiheburayo. Ntibasobanuye mu Kinyarwanda. Wumvise ni teme gusiraho ngaho bayikubise kuri afishe hariya. Abantu bambaye amakoti wirukanze mu giterane wiruka. Wamanje guhamagara kandi atari iryo jambo mwanditse kuri afishe y'igiheburayo. Risobanura iki? Kuko benshi babafite n'amagambo bahawe. Abenshi uzabumva ayo magambo bayasubiramo kenshi. Akajya abwira no mu iteraniro ngo aya magambo muyasubiremo. Akajya abwira n'iteraniro ngo ubu ngubu uzumva agaterme mu nsengero n'aba evangeliste benshi barabikoresha kandi ntabwo ari byiza burya. Ukumva bari kubwira ngo akavuga ngo ngaho nimusubiremo, ngo ngaho nimusubiremo niho byaturitse. Imana nitureka tuzapfa. Kuko twebwe rimwe na rimwe hari ubwenge bwacu ufite aho bugarukira. Ariko se hari ukuntu Imana yatwihishurira basi tukareka gukomeza gupfa? Imana yamaze kutwihishurira. Imana twarayibonye. Reka tufate mu ngo bya Edeni. Adamu na Eva bariho ubuzima bwiza bw'umudendezo. Imana yarabahaye umudendezo nta kintu Imana yabimye. Ibaha gutegeka, ibaha kuyobora. Ariko veye voir, hari ikintu kimwe bibagiwe. Imana yari yarabahaye ubwenge. Icyo cyari ikintu gikomeye bagombaga gukoresha muri iriya ngobyi. Ariko barakirengagiza, bajya kumva ijwi rya Satani. Bamaze kuryumva Imana ije, batangira kuyisobanurira, bashaka kuyijijisha. Bakina agapira, umugabo ati ni umugore, umugore ati ni inzoka. Imana yababwira ati ubwo mugiye gukina umupira rero umwe akawuhereza undi. Niho umuvumo ukomoka. Ariko muri ibyo bintu byahereye he? Ikima Imana yaduhaye common sense. Imana yaduhaye ubwenge busesengura. Imana yaduhaye gushakashaka. Kubera iki umwana w'umuntu atabikoresha? Akavumbura. Ariko mwana tugarutse, wowe ibintu wabihishuye n'umwuka w'Imana. Ibi ni ibyanditswe byera. None se bibiri abenshi ntibayoberamo. Twabwira ngo nibitubwira ko ari uko. Umuntu wese asoma ijambo, umuntu wese asoma ijambo, ukumva ngo riratangiye icaca. Wenda nka biriya navugaga bijyanye n'abakabaliste, ibitabo byaranditswe birasohoka, ahubwo muri ibi bice byinshi byo muri Afurika. Izi nyigisho ntabwo zirahagera cyane. Ariko wenda tugiye nko mu Burayi, izi nyigisho zirazwi cyane. Tugiye muri za Amerika, izi nyigisho zirazwi. Sinyigisho zirazwi. Ahubwo nkaba mu Rwanda ni ujya gusanga abantu barisinziriye, wagera hano hirya muri bene wacu w'Abanyafurika ugasanga abantu barasinziriye. Hake izo ni inyigisho zimaze igihe kirekire cyane. Ok, wakongera tukadusubira muri bimenyetso bikunda kugaragara kuri uwo muryango. Uyu muryango ibimenyetso bibagaragaza cyane. Hari abajyana impeta. Impeta ndende zireshya gutya. Muzazibona. Hari igihe ziba zirimo imbaraga. Imbaraga bakoresha, muzabona abantu bakoresha mushware mu by'ukuri. Yemi, usibye kuvuga ngo mbese ibyo bintu ngo njye nabisomye he, ngo mbwirwa n'iki ari ukuri? Ushobora kujya kunyereka muri Bibiliya. Muri Bibiliya ahantu basengeye abantu ngo ikimenyetso kubabuza uyu mwuka wera, abantu bakururuka hasi bakihirika nk'amapine. Hari umuhanuzi ejo bundi numvise ari kwigisha aravuga ngo ngo Elisa ni umuhanuzi wahanuriye wa mugore wari
umupfakazi aruzi urimo ideni yego neza baramubwiye ngo genda utire yego sumana uzamubwiye ngo genda utire nta kindi yabumwe nta kindi yasengiye sibyo kandi yaraje kubura nk'umukozi w'Imana ngo musengiye yego ngo nawe umuhanuzi nabwira ngo icara hasi yego uzicara hasi ubwo nubuyobe ubwo nubuyobe ubwo nubuyobe kandi ikindi ubundi ubuhanuzi bwose buri muri iki gitabo bita bibiliya ese dukeneye umuhanuzi ukurikije ayo isigeze dukeneye abahanuzi aho isigeze icyo kibazo mbajije kirakomeye ariko reka nzigisubize kuko hari n'abavuga ngo ubuhanuzi bwararangiye ngo burangira ku gihe kintumwe intumwa ngo zihanura burya ngo message yari ibaye ngo tuzakoresha bibiliya ngo ubuhanuzi bwarangiriye aho ngaho abona abo nabayobe sinenda kuvuga na amadini runaka singo singombwa kunyavuga mu mazina impamvu ari abayobe yusomye hariya mu byakozwe n'intumwa 3:37 Petero yabwiye abantu ngo iyi ni impano yanyu n'abana banyu nabaza bakomoka twemerewe ubuhanuzi ariko ubuhanuzi goza mu bice bitatu okay hari guhanura nk'impano hari guhanura nk'umuhamagaro hari no guhanura nk'umuyoboro uhanurirwa zabisobanukirwa tibyo bibi bitatu vuze ibi bitatu ibi bitatu wenda rekanze mbisobanure guhanura nk'umuhamagaro uba warahamagariwe guhanura guhanura nk'impano ni cyagihe ushobora guhanura muri ya mpano ariko ufite nibindi bintu ukora ushobora guhanura umusirikare ushobora guhanura umupolisi ushobora guhanura ukora business ya wa mwuka w'Imana ukurimo rimwe na rimwe ugatanga iyo message ariko umuntu wahamagariwe guhanura nta kindi akora ye n'imihamagaro ya Yeremi nta bindi bakoraga n'uyu munsi birahari ahubwo ikibazo uyu muntu kugira ngo uzamumenye biragoye kubera ko abantu benshi baraza bakakubwira ngo Imana yambujije gukora ariko ari ayibeshyera ariko iyi mihamagaro iracyahari turabafite abantu bakoze kuburyo Imana imubuze gukora ibindi hari abantu bakoze amakampeyini muvandimwe wanjye ntibajya mu bindi bagakora turabafite benshi cyane ariko inzara ikabije oya Imana ishyiraho uburyo Imana ishyiraho ni ubuhe ntabwo Imana imutuma gusaba oya ntabwo Imana imutuma kujya gusaba abantu amafaranga Imana yo ishyiraho uburyo bwo kumubesha dufite abantu bagiye bakora ibiterane bikomeye wenda bamwe bapfuye vuba hano mu Burayi na za Amerika ugasanga bakoraga ibiterane by'abantu amamiliyoni n'amamiliyoni ugasanga ni umurimo bakoze kuva bavuka kugeza batashye icyo ntabwo ari igitangaza ahubwo ikindi kibazo cyabaye kubera ko abantu ari abanebwe badashaka gukora bagiye biyitirira uyu muhamagaro njye nagiye mbona aba evangeliste benshi bavuga ngo agahagara imbere y'abantu ngo Imana yamubujije gukora oya ntabwo twebwe tubibwirwa ahubwo twebwe turabireba uyu muhamagari yufite ntabwo ari ngombwa kugenda ubwira abantu bugiye gusaba ahubwo abantu bo barakureba bakawukubonamo nuko ukora umurimo w'Imana Imana igashyiraho uburyo bwo kugira ngo uzabeho kuko icyambere ugomba kuba ufite assurance niba warahamagawe umugore wawe ntabwo yahamagawe abana bawe ntabwo bahamagawe ntabwo rero uzajya kubwiriza umugore yambaye ubusa abana batariye uvuge ngo Imana yambujije gukora uri kubeshya ahubwo Imana yo mu bumana bwayo ishyiraho uburyo itunga uwo muryango yikabushyiraho ntabwo nzi kubikora ya nuko nguko bimeze guhamagara nk'umuyoboro ni kwa kundi Imana ishobora gukoresha n'umusaza agahanura okay tukira aho watwemerera kugiye kudutegurira inyigisho kubijyanye n'ubu buyobe benshi barimo barayoberaho tuzabivugaho ndagena mbitegure tuzabivugaho tuzavuga kuri paradisme tuvuge kuri izi nyigisho z'ubuntu izi nyigisho nta kibazo rwose nagena nkazitegura umunsi umwe tukazazisangiza abantu badukurikiye ku Bumure TV okay hanyuma wenda tugana ku musozi iyo wavuze gukorera Imana ugomba gukora mu mifuka ugatanga benshi babyita ko ari gukorera Imana ubundi gukorera Imana ni ukuri ko nzi ko zose zo gukora Imana ni ukwizera ubu gukorera Imana ni ukuri ubundi nyamo reka turebe mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo ijambo Yesu azavuga nagaruka icya mbere azarobanura intama mu ihene ngo azahindukira areba intama zizaba ziri iburyo ababwire ngo nari nshonje murangaburira nari umushyitsi no mu nzu y'imbohe murasura nari nambaye ubusa muranyambika ababwire ngo mwakoze iki ariko mbeguriye ubwami bw'Imana bwabatuganije uhereye ku kuremwa
kwisi bazabagira bazambira ngo data ibyo ngiye byo twakubonye twakubonye ryari tubigukorera zabagira ngo mwabikoreye babandi baciye bugufi inyuma y'abandi ni nyegwe mwagenzaga gute mwabikoreraga gukorera imana ni bikorwa ntabwo ari amagambo Paulo yaravuze ngo ubwami tujya mu bwami bw'iki bw'imbaraga sunga bakapo bikorwa ariko umunsi kigati bonana mu mafaranga niyo mpamvu dukwiye gutunga abakozi b'imana nyine amafaranga ibi bintu mvuze si ngombwa niba udafite inzu ucubikiramo abashyitsi niba udafite amafaranga yo gusura umuntu hari n'ibikorwa ntagushobora kubura ikintu ukorera imana ariko n'abadakijijwe barabikora nabo bari gukorera imana n'abakijijwe barabikora ariko imirimo twebwe tuzahemberwa ni imirimo iri muri Kristo Yesu hari cyanditswe nasomye mu Befeso kabiri umurongo w'icumi sinziri kubyibuka ya mirimo imana yateguye uhereye mu kuremwa kw'isi itegura uzayikora itegura imirimo ubu twebwe mbere yuko tuvuka liste y'imirimo tuzakora yari iteguwe umuhamagara imana dushyizemo wari uteguwe twebwe umunsi twakira tugahinduka tukavuka ubwa kabiri imana yarigiye kuduhuza n'ibyo duteguriye gukora iyi mirimo izahembwa iyi mirimo Yesu azavuga ni imirimo iri muri Kristo Yesu kuko n'abapagani barayikora ariko ntawe yanditse ok dusengere tugane ku musozo ubwo twemere kuzagaruka imana iguhe umugisha mwese abadukurikira kuri Humure TV niba ukeneye gusobanukirwa iki kiganiro kandi ugisangize undi muntu umwe ndakwinginze kugira ngo abantu benshi barusheho gusobanukirwa kuko dufite abantu bibera mu marangamutima kubera ko yabonye pasiteri runaka gusenya umuntu kuri televiziyo agahaguruka cyangwa ngo bivuga ngo bikagenda ugasanga agata n'urwari yambaye abantu benshi barimo bwenda barayoba sinzi niba ari ukureba tugira umugisha hari igihe Imana izagenda ihagurutsa abantu nkamwe bakaza tukabakira ariko bari baratinze Nainatinze wa ya ndahari. Mane kumu nishadero. Anjima wa sarumu nishadu kubiche mwuru sanje. Kujira mwono nono utaha. Tuzawe tulikungu mchigano chubu takani na agari chie. Mana data watuke suri mojigu chomu nishuru. Ijambo rijo riramu girango natuko tuzame nyukuri kando kuri niko kuzatu watura. Ijambo rijo tumaze kuvuga turagira ngo rigende ribatura abantu ahantu hatandukanye. Kandi ukukuri wamenyesheje kando kuri ni Kristo. Dusenge abadukurikiye bose kugira ngo bagirire neza abatarakizwa reka kakanya bakumenye kandi bagusobanukirwe mu izina rya Kristo Yesu kandi turasenze kugira ngo natwe komeze kuduhereza imbaraga zo kwamamaza ubutumwa bwiza tubisenze mu izina rya Kristo Yesu amen.